Ese Mukamana yaba agiye hehera? Nose ubu ni ubumuga, nta rufunguzo ufite? Ntabwo kandi ari musiza. Umusizanga aka kanyamasi cyangwa yagiye mu gikari ahari. Mukama, ese yaba agiye mu gikari agafunga? Taranyebuta yaba yamanyanga yawe. Mukama, mara ntawe. Ntabyo na akakomana. Ariko rero na n'ubundi munyabuzima, nk'uko nari kubikubwira, nta cahindutse. Nta inzu yanje cokoze ikintu nakoze, nongeyemo ikindi cuma. Icyumba uvuga se, wongeramo icyumba mu mudugudu ntabyo basi. Nyine dore ukuntu ibintu byagenze. Ndaranyebuta, ndakumenyereye, amanyanga yo ndayazi. Kingura ninjire menye ibyumba birimo, cyangwa se umagire Mukamana aza bimbwira. Naba ndi kukubesha. Supanete mwaduhaga ine cokoze, ubwo rero kumva ko ni imwe yiyongeye. Hari ico cumba nagize gute, nubatse nashizemo, ariko nakumba kameze ukuntu kajagamo ibyombo. Tubatse ibyombo na supanete bihuriye hehe? Dutanga supanete z'icyumba abantu bararamo. None ubwo ico cumba kibagamo ibyombo ntaho mwa None se ibyumba bizara muri supanete? Ariko wajya ushishoza, shaka Mukamana aza bimbwiye neza ubundi Oya, weho. Ntaho ndi kukubesha, ni ukuri Dani. Ubwo mbese ubwo ni biracari ibyumba bine noneho ubwo ngubwo. Biracari. Ntacahindutse. Yego. Ibyo mbwiye rero ntabwo nabyizera, muranyumva neza? Korera umunyabuzima wabyizera. Ngiye kujya mu bandi, ngaruke saa 8 mwamaze gufungura. Ntaco ubwo. Ega ntanga raporo. Nyine ubwo nibanze kujya ubyizera, ubwo nta kundi. Supanete zirahari, ntabwo zibuze, murazibona. Ntaco. Amanyanga yawe, ngiye kubaka, ngiye kwaka ari mu nda, ngaruke saa 8 nsanga byatunganye, siko bimeze? Ntaco, ariko ubu ugiye unyandikiye kuko ntaho nakubesha. Ndakwandika, ariko kuzihabwa urazaga Mukamana ahari, kandi uko bimeze. Nk'ubu ngubu koko, oya, nk'ubu uyu mugore kandi aramubujije uku kuguru kwe, aka kaguru ke, ndetse n'aka gakunguka. Ni ukuri kw'Imana, njewe uyu mugore tuzaserera, tuzaserera. Nk'ubu arifata arafunga, azi neza ko nta rufunguzo mfite. Ari gutekereza ko ndaba ndi he? We ari gutekereza ko ndaba ndi he? Ariko uzi ko byashoboka, Mukama, ugira umwaka usiga. Tatapira magic, I'm a best for me. Yanakoze biri, I'm sorry, babe. Come on me, babe. Baby, you know my shuri, I'm for me. Kabu. Katapira uji kama best for me. Ehe. Ibyo navuze bibi, I'm sorry, babe. Vera ku byanjye wambaye mbese. Mbesire nawe, ubuze ko wanyifashe ndayiriye. Kanombe. Se uri gusara mu biki we? Umereza ibyanjye. Mereza ibyanjye. Ndanze none. Kandi Mari, izina ry'Imana uri kwiyenza. Ndanze. Tuvuye mu gikari ndaguhunze. Uje kunkurikirana ahantu urukumbaza iki? Izi nizo zanjye. Waguki? Nyenyenyenyeshwe ndega ntabwo ndaguha ku gahato, kuguhereza ni ubushake bwanjye. Ibi ngibi tubishyire mu bwumvikane. Mu bwumvikane bumeze bute se? Ndi kumvikana Mbese iki nawe? ngeze ubushize ntabwo naguhayeho. Ariko si ufite urwandiko rwerekana yuko wangurije voka nkazazikwishyura? Izina ry'Imana kandi Mari, mereza ibyanjye. Noneho nanjye niba zishyize mu kiganza uzinyake. Mari, mereza ibyanjye. Mereza voka zanjye wambesire. Kandi izina ry'Imana Mari, mereza voka zanjye. Mariza, mereza voka zanjye. Mariza, mereza voka zanjye. Mariza, wempatira voka. Mariza, mereza voka zanjye. Kandi Mariza, ngende Mari. Mari, mereza voka zanjye, izina ry'Imana. Ntabwo njye nkunda abantu biyenze. Ibyabo byari ibitumbwe, ubonye nizaniye voka nziza zikomeye, uri kunyaka. Ariko sha bya bigori uherutse kunzanira, ye baba we, byari biryoshye, twaraturagurikije turahaga, turenzaho n'umusururu gushushe. Ubwo ntabwo ni ukuvuga ko muturanye nabonaga ari ibitoto biri aho. Ntabwo uzi noneho ya mateke uherutse kumpereza. Kagira inkuru. Ewe data, yari aryoshye, ninkubwira ngo yari aryoshye ubyumva. Noneho mukiwawe rero kutambwira ati umbabara umpereza amazi ngo rirakwemeje. Gahari gari kuniga nk'uko ibijumba. Ntabwo uzi ukuntu yari ameze neza. Ay'ubushize aho nagiye kugura kuri botike kwa kutiterera imyaka ibitirimi ibitirimi, none ukimara kumpereza rero navuze ati dore amateke. Ubushize rero ibi bijumba twabiriyeho, nta wari uri kumira kabiri adasomye. Sinubizi ko Byari tuba tugiye kubikurana. byakujwigiza bikakujana iyo datari. Nyirabantu ukansetse pe. Buriya rero nsigaye ndeba imibare yanjye nawe nkumva ndishimye pe. Oya pe, Imana izabidufashe. Ni ukuri. Uru rukundo tuzarusazana karamukazi ka ni ukuri, ndagukunda musaza wanjye. Hari ibikorwa yashaka aratondesha umurongo, nkaza ndabyanga, ariko aho nkubonye ikigufa cahise kijegera. Ni ukuri. Ndavuga nti niwe ugomba kumbera muramukazi. Cyane kuri kibana rero, niyo mpamvu nkwikundira pe. Tugende rero, Niyo mwana. mpamvu nkwikundira buriya, nkabura ukuntu mbigenza. Mariza, kandi njyewe Ave mwabana yemwe. Mariza, mariza ibyanjye, mariza, mariza ibyanjye, mariza, mariza ibyanjye. Bikosha. Mubwira mariza ibyanjye. We wampaca muri gupfi. Nanjye ushize. Ariko se wa mukobwa uri kurwana n'uyu mwana muranga, uyu ungana nawe? Ahubwo tungana. Wakubona uri kurwana n'uyu musaza wawe, ubwo yagira ngo hateye ibiki? None se wowe, turi gukemura ibibazo byacu, ubundi turebe. Ahubwo si ikibazo cy'amatsiko, uretse gato. Watuvira mu bibazo. Nyine wumva ngo Ibibazo byacu. Izi voka biki? Mama ntawe uhari, mama ntawe uhari. Weba buretse Umva, tubanze buretse. dukemura ikibazo dufite. Izi voka ndi kubabaza nti uretse gato, izi voka mwazikuye he? Mama ntawe uhari. Izi voka se? Izi voka ko zisa n'izo mu giti cyanje, zavuye kavungwe none? Ariko si ibiti byose hari ubwo bisa. Ndi kukubaza, hari umuntu ugira avoka zisa guca muri ugu mudugudu ko Mbese mubizi? zikwanditseho. Yegura. Nongere mbabaze, izi voka mwazikuye he? Izi voka mwazikuye he? Muransobanurira ahantu izi voka mwazikuye cyangwa ntabwo Yewe. murambwira? Ntabwo ari njye. Murambwira ahantu izi voka mwazikuye cyangwa nta murambwira? Ntabwo murambwira ahantu izi voka zavuye? Baza kabona. Ndavuze ngo Izina sobanura ry'Imana. Icara hariya hasi. Uramubaza. Icara hariya hasi. Nyine. Pumba. Urumva nahicaye. Mumbwire ahantu izi voka zavuye. Baza nyine. Gira vuba. Kavuna. Icara hasi, mumbwire izi voka ahantu zavuye. Wabaza umukuru. Wabaza uwazizanye. Mari, izi voka zavuye he? Nyine baza uwazizanye, yose njye ndabizi. Siwumva mari, siwumva, ubwo si nko gushyirishamo umuntu. Uransobanurira aho izi voka Windeba zavuye? nabi, izina ry'Imana njye. Urambwira ahantu izi voka zavuye? Nimba nkubwire njye, izina ry'Imana, reka nkubwire, ndaranye ubuto. Buri wese wahaguruka aho ngaho mwere. Usigumva kuvuga ko ari njye uzizanye, njye kuvuga buretse. Nta nkoni ibaga hano. Wenda hano wangerageza. Icara hano ngaho. Mbwira ahantu izi voka zavuye. Ushaka kunsiga mu rubanza, ndiruka se umugeni? Nyine mubaze. Nyoka agiye kumbera ikigeragezo, namwe mumbere ikigeragezo. Izi voka mwazikuye he? Njye mari zanyeretse ibiti. Ariko igiti nakikweretse he? Anjyanayo bwa mbere navugisha ukuri, tuvugisha ukuri kose kose, ambwira ko Tugiye ibyo kuvugisha biti ngo ukuri. bibamo voka. Njyewe rero nagize ngo ni kumwe igiti cyimeza, ubwo kikaba ari igiti cyimeza. Mari. None se ko hamwe? Umva, buretse gato, buretse gato. Nanjye urabimbaza noneho. Yahakweretse bigenze bite? None ko Njyewe tugira yazanye urutoki. voka, yazanye voka, yaramaze nk'ukwezi agenda azizana. Agenda azana voka, agenda azana voka. Anyereka voka. Hashize nanjye rero nk'amezi 2, nanjye njyayo nkizanira voka, sinkubeshye. Arakubwira ati ujye uraja guca muri kiriya giti. Mbese njye Ngo ko nari nzi ko nicandaranye cyari ubutumwa. nk'igiti. Ngo nta n'amahane agira. Si uko byagenze? Oya, ntabwo ariko byagenze. Ntabwo ari uko byagenze. Niko byagenze. Ugiye kubeshya. We yambwiye ko ngo icyo giti ngo nyine yanyeretse igiti gusa. Uzi Na se, umva nkwereke, izo voka muzishyire muri ako gafuka mbere. Gira vuba. Uyu Gira vuba. ari we uzishyiramo, ntabwo njye Mari, gira vuba. Njyewe nubwo ntamweretse. Gira vuba. Narabatijwe na nabari unazishyiramo wanjye telefone zose uzizanye hano zishyira. Kubwira umuntu niba yaraje akambwira Oya. ngo Njyewe niba narabatijwe nkakwerekana ntarabatizwa. Gusa Umaze ubu kubatizwa ubundi umwana uyu we niba voka ari kimeza, ari guteza ubwaga kuri voka. Ariko Ariko ziriya voka mumaze amafaranga nzikuragamo. Ariko iyo mwifashe mugashaka kononera abantu, izi voka mwaziciye mubona zeze koko? Basi iyi ngiyi iranajegera, ariko Muhaguruke. Shahu we. Muhaguruke. Ufite umutungo wawe nyine. Turebe ibintu ugiye Hano gukora ko ngaha atari wageze. nk'ihohoterwa, gufata umwana utarujuje imyaka 18 ukamuziriganya n'ubundi. 17 n'igice none. Muje imbere tugende. Suri kureba voka zose mwibye, muzava hariya iwanje zose nyoka zirisha. Ndaranyibota, izina ry'Imana. Ihohoterwa Ca hano tugende. Iri si ihohoterwa mu Tugende. mubyeyi. Wafunze hose. Indi urafunga, nje ndi umukozi wanyu. Baburetse, ariko ubundi waje tukinjira no mu nzu. Mucatajya we uri kumbwira amagambo menshi wanjijiwe. Mana we, ubu uririrwa uri kurongora Oya. cyangwa urarongera iwawe? Ndarongerayo. Icyo rero shyiraho amaboko njye ntwambe ndi gutwara ibyanjye. Reka nanjye mbe ndapakiye. Nose ako gafuka siko keza se buriya ra? Niko ndajanamo. Icyo shyiramo rero, ariko rero nta kintu ntakubwiye. Warabonye uriya mugore wa Goderiva? Naramubonye. Atangiye aremesha inteko, mwumva ngo bari abagore ngo basigaye bantera iseseme. Undi mugore baramubwiye ngo bagutera iseseme gute? Ngo basigaye birirwa muri kururu kururu, ngo ngaho ngo bagiye aha, ngo ngaho bakoze ibi, ngo ahantu hose basigaye bagenda, mbese byarabacanze. Bareke twikundanire, ntibashake bazishyire mu kagozi. Mbona noneho reka nkubwire akantu rero, kandi kugira ngo tubemeze ku buryo tunabereka yuko umubano wanjye nawe nta n'uwawinjiramo, tugure imyenda isa, tudodeshe kimwe. Yego. Ako gatekerezo rero navuze ngo ndakakugeza kugira ngo bibarire rimwe. Tuzadodesha karibaya muri London, tugenda tureba ka London keza hariya mu Ryambundi, tugure ibisa tudodeshe, tuzagurana za nkweto za mbunyogwe. Rero ntabwo ari nk'udushize wari uri kumbwira ngo nsigaye ngupakirira nabi. Oya, karamukazi rwose, urankundaga nkabibona. Naguze amakuru rero nibagiye kukubwira. Goda. Enda Goda. Enda ngwino hano. Uraho. Uraho neza? Si. Se mukohinda icyo urebe hano. Niko Goda. Sinakubwiye ngo kora twaye ntabwo wakomeje kugira ipfunwe koko. Ntabwo ndabyakira reka. Wowe ugomba kubyakira, hinda icyo urebe hano yemuko nta kibazo rwose mwana wa mama. Nusundi wabisha abandi nanjye ugukurikirana kuko wabimpisha. Nase ngenda ndi kuyitambaza bari kuyibona abantu bose. Oya, sibinshatse kuvuga. Ahubwo mubwiye mwana wa mama. Biba uyu mwana utwire ntakagutera ipfunwe. Sibyo? Ni ishema rya uza abantu hano hanze yipfuje abana bakababura. Wenda ntago babifuje nkuko wowe umeze, ariko hari ababyeyi benshi bubatse babuze urubyaro. Sibyo? None se iyo umuntu atwise ko bagenda bari kumuseka ngo yatwise. Abo bareke. Sibyo? Umwana ugomba kumukunda, uzi ko kano kanya ubari mu nda. Ibyo ukora byose bimugeraho. Iryo pfunwe agahinda kamujye ugasanga byamwangiza. Siko bimeze? Ujye urumva rwose ubohotse kandi turahari. Ukubangamiye, ugusebeje, ugusesereje, ufite uburenganzira bwo kuza kwegera ubuyobozi. Sibyo? Ukubwiye nabi wese upfa kubizi neza ko hari abatangabuhamya. Ujye uraze wegere ubuyobozi tuzaba turagufasha. Siko bimeze? Sinzongere guhura nawe ngo ugire ipfunwe, ngo ugire isoni, ngo urebe hasi, ngo ure icyo ukora, ushaka no kunyisha koko. Ntuzabyongere. Sibyo? Nose mu rugo barahari? Bariyo musize buro. Ntacyo gukomeza ugende. Ako nizere ko utazongera. Ntago nzabyongera. Yego, kandi ukomeze gukomera. Sibyo? Tuzakwita wacaye n'umwana rwose. Urakoze. Ye. Babagore baharya hirya. Makuri kubimarira mwe murateke. Yego ko biracyahari. Twe turi bakere. Oya, uruntu narujana nirwo uratekera musaza wawe. Urikumva? Babagore baharya hirya. Bagire gutya baturemesheho inteko. Batwicareho. Mwumva ngo mukamana ngo nuriya mukecuru ngo umubano basigaye bafitanye ngo ntago wawishinga. Undi ataramubwira ati se gute? Gukundana si ibintu bisanzwe, ngo hoya ngo ahantu hose basigaye birwa bari kwererana, ngo ibintu byose basigaye birwa babifatanya. Undi arangije aravuga ati tugombe tubahige. Wa mugore w'umushuti wanjye wundi ati rero tugombe tubahige. Ndangije ndavuga nti ntacyo bazadutwara bihore. Urabeho rero, urabeho. Imana izagira ite? Izabikubaza ariko ukamureke. Ibi ngibi si ubwo Nyirama. Ma. Karame. Izagira ite? Izabikubaza. Bisi si uguhohoteraga abana batujuje imyaka 18. Niko gikecuru, mvuye kuguhigira iwawe uri hano. Mvuye kuguhigira iwawe uri hano. None se aba bana banje wabakoze ibi? Babaze ibyo nabakoze. Cyane aho uri kubiri. Batirwica kwinshi. Ubu uyu muhungu uyu mwana wa datu ahubwo sinaje no kumuvuza ubuntu yarwaye. Aba bana banje uri kubagira ute? Ariko reka nkubaze. Reka nkunongere nkubaze. Ndakumva. Buri masenge bivuze gukumenyera urugo rwanje. Ntago bivuze ko ngumenyerera urugo. Nongere mbikubwira. Ntabwo bivuze gufata umugore wanje wirirwa uramubungana nuko nguko muboshaga ugasanga bari gutanga inzaratsi. Urumva neza? Ariko yemwa uri kumbwira uri kunshinja inzaratsi aho wabereye kwa kagasozi wigeze ubona nararose nde? Wirirwa uhekeranye n'umugore wanje mu biki? Umugore wemba ndi kumugira inama z'ukuntu arakubakira nkamufasha neza. Ndakuvuna umugongo ngaho genda. Nguragira ute? Ngaho nagenda. Nguragira ute? Narababwiye nti rero reka mbabwire. Urumva neza? Agakungu kawe na Mukamana ndakakubujije. Ndabasubiriremo. Witonde. Urumva neza? Agakungu kawe na Mukamana ndakakubujije. Kumbwira ngo nguri mwene wacu ibyo ngibyo ntacu byakura. Ariko bakura. Neza. Ukuzi ko murebaga umuntu Ndaranyubutura. Nzi ko uri umwanzi w'ibyiza gutyo. Nta nisoni gagakungu kandi nande ndakubwiza ukuri reka nkubwire. Nawe ndakubwiye mu mubano wawe nanjye ndakubwiye ngo nanjye ndakubwiye. Nanjye ndakubwiye. Agakungu kawe n'uyu mukecuru ntabwo gashaka. Ndakubwiza ukuri rero ko urukundo njye nawe dufitanye. Nawe ubwawe kujya gushaka abamungana. Iki ngiki cyamenyera abantu ibiramukazi byirirwa birasamagurana biratongana birarwana nibyo nawe ushaka. Kubyo abana. Gute bangira mu giti ntabibahabwiye ntabibahereye uburenganzira. Ikibazo ni ikibazo kuba bagiye mu giti. Mukama kandi agakungu kawe n'uyu mukecuru. Hari ikibi kimwe. Ndaza kugafatisha amaboko. Hari ikibi wamfatiramo. Ndaza kugafatisha amaboko abiri. Ndanyutu ndakubwiza ukuri ko urukundo njye nawe dufitanye ari rwo runakubeshejeho. Uri kunyumva? Nirwo rumbeshejeho. Hanyuma si ibi bijumba warubijanye he? Ntabwo mbize nyanga se ngo yarabijyanye he? Gatwaye ngaho nabikura aha ngaha ndibijana nyine nese ntabwo ndabijana. Udatuma tuvugana nabi. Tuvugana nabi biki? Suka aha ngaha. Weho si ibyo urya ndavuze ngo suka aha ngaha. Mukama ndanyutu wambaye iyo mbahaye ibintu ntabwo umubwiraga. Ubwo umufuka nogwa kwanza ubwo umufuka nagwa. Ndanyutu amateke uherutse kurya ninde wayaduhaye? Si nyirabapfa. Wagazanye umuceri duherutse kurya ubizi ko tuwurya mu kwezi. Iyo byihorera. Ntabwo ari nyirabapfa wumpa. Iyo byihorera. Iyo byihorera. Hajya uri guta mu gifu. Jewe narakubwiye inti. Sinabikubwiye ahantu. Jewe mbere y'ibindi byose. Manzu ucika ariko reka nkubaze akabazo kamwe, reka nkwibutse ikintu. Uje gusezerana mu murenge n'uyu mugore, ikositimu wambaye yaguzwe nani? Mbabarira sha. Yaguzwe nani? Ariko siko wibagirwaga koko. Ntishaje. Harya ngo ubuntu bubanje bupfa gusa. Namwe muje muri iyo nzu muzasohoka maro. Nyirabo udatuma tuvugana nabi. Udatuma tuvugana nabi. Ndabijana. Kabi kabi. Kabi kabi nabi. Ndabijana. Ngaho bifata. Bana ba muze dufata ibijumba tugende. Yego ye. Kwa kwandaranya ubutumwa ni kwa birayoreka. Kwa birayoreka se ubu ngiye mu wewe naburamo ibintu byavuye iwawe. Ngaho bishikira. Bishikira. Umva. Ako nagasomboroza. Ako gasomboroza nto twakumva. Uri kunyumva neza. Mu gihe utumva yuko utakumvikana n'abandi bantu neza ngo mubane mu mahoro. Ndagiye. Numva biri ngombwa wisubiye uzajyane n'amasuka ganje. Muze tugende bana ba. Muze. Namwe se muragiye? Muze. Wireremba mwana we ngwino. Muze. Mukama. Cyo ngaho ngwino wenda nawashikira ariko ibintu by'agakungu byo ntaho mbishaka.